Zaburi ibice bibiri umurongo wa 12 haragira ati musomo urya mwana kugira ngo atarakara mukarimbukira mu nzira kuko umujinya we ukongezwa vuba hahirwa abamuhungiraho bose. Zaburi nyinshi zanditswe n'umugabo witwa Dawidi. Uyu yari umwami, yari muntu ki mu buzima busanzwe. Dawidi yari umucuranzi, yari umwami nk'uko mbivuze, yari umuhanuzi akaba n'umuririmbyi. Yayoboye ubwoko bw'Abisirayeli, ubwoko Imana yari yaritoranije kubugaragarizamo imirimo y'amaboko yayo mu isi nzima yariho icyo gihe. Dawidi ni izina ryamamaye cyane mu binyejana mbere y'ivuka rya Yesu Kristo ndetse na nyuma. Kenshi iyo uvuze Dawidi ishushikuzamo niyo akiri ingimbi ahagaze imbere ya Goliyati amusekuriwe mu gahanga. Ibintu bisa n'ibigaruka mu maso ya benshi iyo batekereje iryo zina. Uko kugwa kwa Goliyati kwabaye isoko y'ubwamamare y'umusore wari ukiri muto Dawidi. Yararirimbwe karahava mu nsisiro za Yerusalemu, inkuru yamamara hose ko ari intwari yigaragaje ku manywa y'ihangu. Uku kwamamara kwa Dawidi byari mu nzira iharuye yagombaga kumugeza ibwami. Urupfu rw'umwe intangiriro y'amateka matagatifu ku wundi, niko mu isi bimera. Reka twigarukire mu busizi bwuje ubuhanuzi bw'umwami we wagombaga kuzahishurwa mu bihe byari imbere ye. Dawidi yagiye yumvikana aca amarenga iby'umwami we, kandi abantu bazi ko ari we mwami. Wasoma Zaburi 110 umurongo wa mbere. Abariho icyo gihe bisa n'ibyabagoraga kumva izo nyandiko ze cyangwa se indirimbo ze zanditswe mu mwuka wa gihanuzi. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko ibice 12 umurongo wa 36, turabona Yesu akomoza kuri ubwo buhanuzi bwari bumwerekeyeho. Nubundi agenda bica amarenga n'abasakuza kubimwerekeyeho abahishurirwaga. Umunezero warushagaho kubasaga ari na kumunezero ugenda ubuzura. Ni inkuru wanasanga kandi mu buryo buzimije muri Luka ibice 20 umurongo wa 42, Matayo ibice 22 umurongo wa 44. Ni kenshi umwami Dawidi yagiye ahanura Yesu Kristo kimwe n'ibindi bitabo byo mu byanditswe byera muri Zaburi nyinshi za Mesiya. Tuzagenda tugarukaho mu kiganiro zagendaga zitaka Dawidi mu myaka 100 yagombaga kuzakurikiraho Yesu mu gihe yabaga ataraza mu isi. Ibyo tuzagenda tubigarukaho mu kiganiro ubwiru bwa Bibiliya, izo bita psaume messianique mu ndimi z'amahanga. Hazamo ni ya kabiri aho ku murongo wa 12 yandika ati musome urya mwana kugira ngo atarakara mukarimbukira mu nzira kuko umujinya we ukongezwa vuba. Dawidi asoza iki gice cya kabiri aragira ati hahirwa abamuhungiraho. Urya mwana ninde? Mutega amatwi kandi umwumvire. Numutega amatwi kandi ukamwumvira, ukuri kuzakubatura nta kabuza. Harimo amagambo abiri gusoma ndetse n'usomwa, ariwe umwana. Uyu mwana ninde? Gusoma bishatse kuvuga iki? Iyo ubumbiye igitabo cy'abami ba mbere ibice 19 umurongo wa 18 muri ya nkuru ya Eliya, ubonaho Imana ivuga ko izabisigaranya abantu 70,000 batapfukamiye Baali cyangwa se Bayali. Hakurikiraho akitso, hagasozwa n'ijambo risoza uwo murongo rivuga riti ntibamusome. No kuvuga hasigaye abantu 70,000 batapfukamiye Baali ntibamusome. Ijambo gusoma riragaruka cyane. Hose ibice 2 umurongo wa 2, Yobu ibice 31 umurongo wa 27, Imigani 31 umurongo wa 2, yabaciraga amarenga ko kuboneka cyangwa se kwigaragaza kwe bazihutire kumumenya bamwikubita imbere mu guca bugufi kwinshi mu mutima. Urubuga l'evangile.com rugaragaza ko gusoma byasobanurwaga igikorwa cyo kuramya n'umutima wawe wose uwo wubashye cyane. Byakoreshwaga ku bami no kubigirwamana no ku kinyabubasha gihambaye mu kimenyetso cyo kwikubita imbere ko wowe uri umunyantege nke, ahubwo icyo ukibona mu bushobozi buhambaye ndetse ko hari byinshi cyagukiza cyangwa se yagukiza bitewe n'uwo munyabubasha. Ni ibintu byakurwaga cyane mu muco wabo mu burasirazuba bwo hagati, cyane cyane mu binyejana bya mbere ya Yesu Kristo. Nibwo uyu muco watangiye kugenda wigaragaza mu moko n'amashyanga yariho icyo gihe. Bibiliya mu isezerano rya kera ryanditswe mu Giheburayo, ijambo gusoma ryakoreshejwe muri iyi Zaburi bisobanura mu yandi magambo gucira bugufi cyangwa se kuramya byimbitse n'umutima umenetse nta mbereka. Umwana wahanurwaga gusomwa yarinde? Yohani igice cya mbere umurongo wa 34, Matayo ibice 26 umurongo wa 63. Abayuda benshi ndetse benshi mu bafarisayo bakomeje kwibaza ninde? Gusa yari umwana w'Imana. Yesu Kristo waje uje mu muzingo w'igitabo nk'uko Dawidi yari yarabihanuye. Wabisoma muri Zaburi ibice 40 umurongo wa 8.
avuga ko azaza mu muzingo w'igitabo cyangwa mu ndimi z'amarenga z'imvugo shusho za Bibiliya ko ari Yesu Kristo uzaza kwiye asandaye muri Bibiliya cyangwa se mu yandi magambo Bibiliya yose ko ari wigarukaho. Ibi Yesu abigarukaho yihamya mu marenga menshi mu butumwa bwiza bwe uko bwanditswe na Yohani 18:36 aho yagize ati nuko uwo mwana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Akomeza mu migani myinshi n'imizimizo abwiriza ku 43 w'icyo gice araberurira ati niki gituma mutamenye imvugo yanjye, ati nuko mutabasha kumva ijambo ryanjye. Aha nanjye nahamya ko iyo utumvise ijambo ry'Imana ry'ukuri bigoye gutahura imvugo y'Imana imyaka yose wamara munsi y'igisenge cy'inzu yitiriwe aho Imana ituye. Icyo waba ukora cyose muri izo nkutenye ukeneye kumva ijambo mu mbaraga z'Umwuka Wera. Kuva watangira kumenya igisobanuro cyo gusoma kwagereranya no kuramya, hera nonaha urinde umutima wawe kwinjirwamo n'ibibi, ntiwemere intekerezo zawe zitekereza ibindi uretse guca bugufi mu mutima no kuramya byimbitse utumbiriye ahera ariho muri Kristo Yesu, ari nako kandi kugendera mu ijambo rye nk'uko bikwiye rikakubamo ukaribamo ukubahiza icyo rigusaba, dore ko atari nawe uba wikoresha niryo muri wowe, niyo muri wowe. Kuramya si ukuzamura amaboko n'amarira menshi ashoka ku matama yombi. Kuramya ni ubuzima bw'umwizera, guhora wuzuye usendereye ubuzima bw'ubumana iminsi 7 amasaha 28 ku yandi. Wakoze cyane gukurikira ikiganiro Ubwiru bwa Bibiliya. Kora subscribe, ushyireho comment, share, ubisangize abandi ubundi ujye ubasha gukurikira ikiganiro Ubwiru bwa Bibiliya, ubone n'ibindi biganiro twakoze ku nsanganyamatsiko zitandukanye n'ibibazo wibaza muri Bibiliya, utwandikira icyo wifuza twazakugezaho ubutaha, amateka y'umuntu runaka dusanga muri Bibiliya n'ibindi. Toda, njye ndi Isa Noel Karinijabo.